Amakuru se chérie shawe warabuze ni meza nubwo yaherukaga kuza kunsura kubera iminsi nyene navarante n'akazi bampoze ndabyibushye nta madeni mfite ukanamamagara gake kandi ubundi butajyaga bwira utamamagaye ni kwa kundi umuntu aba yihugiyeho ariko nta mutima mubi ese mwe wamenye amakuru wa mushiti wawe wapi kagira inkuru umugabo waramujide ejo bundi amujidura ibyo bintu biracyabahora uzabikubwira se yawe se na rero baramukomye umva se sha nyine impamvu naguhamagaye ngo tuganire hari ikintu ushaka kutuvugaho yego n'umuntu wanjye se umuzi ndamuzi bibiga konze tukesera kubaho n'amahoro amahoro mutese wibuka n'ukuntu natashye meze ejo bundi ya bibi ndabizi ibintu natashye babaye ariko nta kuntu nari kubigenza kandi wowe uko wafashe ibintu ni mu buryo bwawe sibyo njyewe umukobwa twahoreye Nyabugogo numva ikibazo afite ndavuga ati kakamuturishe ugeze mu rugo mbanze namwumva ikibazo afite sibyo rero kuba warasanze mufasha akaboko kura ntago ari ibintu wakwifata sibyo be ukamuzana hano be ko namuzana hano ngaha n'umukobwa mugenzi wawe kandi ngiye mubaha nkuko nakubaha umukunzi wanjye kandi urabizi ndakubaha kandi bebe ndabona umuntu Mike mbabarira what muvumbira ikibazo cyayizanye ya iki cyakuzanye uzi ikintu nagushakiraga go ahead Narinje ese Mike wakibutse basi urukundo twagiranye niga mu wa gatatu wiga mu wa gatandatu yitwa nde ko tumuganira yitwa Fiona nyine urabona amatsiko b'inkumi ariko nyine afite abasore babiri basa nkaho bari kumutereta yego ngo bakundana yego ariko ari n'undi mutipe w'inshuti y'umugabo wanjye bakorana ufite amafaranga ufite imodoka nziza kagira inkuru mwiza kada muri make usobanutse ufite inzu mbese afite buri kimwe nawe aramukunda akunda Fiona akunda sister nyene Fiona se wenda yabamukunda wapi nyine ibyo nibyo nshaka kutuvugaho yego ubona ashaka gukunda nako ngako ka trunkome akubiganye nyine kuva trunkome kamushuka kandi kakira akamayibubu kari kwiga kaminuza nta kintu gafite kari gutira ikaramu ubwo urumva ngo yamumara kiga kuri Brussels mbingana mwakifatiye si icyo kigabo gifite inoti gifite n'akazi cyo cyari n'igisore reka da nukuri kandi n'umugabo wanjye muzi neza ubwo ntabwo warukomera ngo mu gaciro be ngiye mu agaciro kandi urabizi nawe ibyo bintu ndabizi neza ko mu agaciro kandi nabizi so niko dushobora kumbwira ngo urukundo rwo mu wa gatatu secondaire niga mu wa gatandatu secondaire uri imyaka yose ciye ukuyumva mbahora muri ukuri urwo rukundo urumva rwabo rugikomeye uko rwaba rumeze twarasoje amashuri twahuye n'abandi bantu barenze sibyo so ntabwo ari ndero kuvuga ko ntagukunda ndagukunda kandi cyane sibyo ahubwo nubuhe buryo umfata gute niba umbona nyine ukabunsa ngo n'umukobwa ukaba wahita ubikomeza ngo sinzi ngo umukobwa ngo tungomba ngo wagiye nkazana abandi bakobwa ibyo ntabwo ari ibintu byo kumbwira kandi unyizera yego trust me I tell you the truth I love you so much kandi ndakwizera nte nsanga abakobwa hano waje kubagira inama isi wenda tureke wenda kunyura hirya no hino umukobwa waramuhasanze haba hari ikibazo asanzwe turi gukora nabimenya nese azana ari mpari ntabwo wari uhari ariko birumvikana kuba njye nagusobanuriye niko kuri kwanjye if you have to trust anybody ntabwo ngiye bindeba niba ushaka kwizera undi muntu okay kubera ko ngiyewe ku mutima wanjye n'imana yanjye ngiye ndagukunda barakoranye baranakorana kugeza na n'ubu ubwo se we nkawe wenda kuko utari muri famille wo ku ruhande nk'inshuti yanjye wenda byishyiriye urabyumva utemo iki nemere muri umuna wanjye asanga ko ka tronkomeye cyangwa mbwira uko byumva kuri iki gihe rero umuntu areba aho bivamo ahari inyungu
sibyo uwa toronkome ashobora kuba akundana na Fiona ariko nta kintu azamumarira cyangwa se anamubeshya ako ni nabyo reka nkubwire reba ko iki gihe kurangiza kaminuza kugira ngo uzabone akazi biragoye gusa muri umuntu abanjye azaba agiye kugumirwa ngarenderewe umuntu wa toronkome ngo biganye ngo kuva toronkome ngo urukundo rwa kera jewe nama nakugira mugomba gufatiraho kuri uwo mugabo ufite amafaranga ufite buri kimwe buriya niyo yakubabaza ariko utaburaye sibyo rata cyangwa iki ntago wa toronkome twamuha amahirwe kuko no kubona akazi muri iki gihe biragoye ashobora no kurangiza akicara akabura akazi ngatekereza rero muri umuntu wanjye mushingiye umuntu ngari kwiga kaminuza kandi kaminuza batazirya n'ubundi yagera akajya ahora ndushya akambwira ati sister turaburaye ati umugabo nta kazi arabona bakabyara bakabura ikigoma kandi yagakwiye kujyana azabona buri kimwe mubwire ubwo mufatireho uwo mugabo niba ari n'umugabo niba ari n'umusore atarivumbura abakobwa muri iki gihe basigaye bakanuye amaso ntagume kugira gute kuzuyaza nicyo gihe gitandukanye so even if wowe utari kunyizera njye ntabwo mbitinda sibyo ufata uko ubishaka kandi njyewe ikintu nzi ko nkukunda sibyo nkeneye kumva urukundo rw'icyo gihe ruracyahari so kuri iki nta kindi kintu ngo ushaka kumbwira ukumva ko waza nyine hano ngaha tugiye mu bintu byo kudibetinga sinzi ngo waje abakobwa ngo haje iki none kamubaza ndamutse nje iwanyu nkahasanga abahungu nanjye bizajya bindakaza byaterwa ko wari usanga tumeze ahubwo biterwa n'uwo mukobwa uwo ari we n'umwe sibyo uwo mukobwa yari afite ikibazo namufashe nk'uko nagufata just nk'uko mu respecting ngomba ku respecting umukobwa wese mwumva ikibazo cyiwe nk'uko nawe nakumva really ntabwo nakoresha pe imyaka yose ishize maze imyaka 4 mu kazi umaze imyaka 4 mu kazi irenga sibyo isika nkubaze nta nubwo ubasha kuba wafata umwanya utekereze urukundo rwa kiragiye ko twe tukiri abana utekereze nta kanya ko twakuze ukuri nizwe mukunda Morning. Morning, Justice. Bisa. Watinze kuzugaza. Cyane umvaga naniwe sinzi ukuntu numvaga bimeze. Ahubwo zo umeze ute? Njye meze neza mfite ibyishimo mu majwi y'ikiza shiri wanjye ratashye. Biragaragara. Siyo mwana yawe. Shari ijoro nishimye shiri ntago wabyumva. Nabonaga mumeze neza. Nkuko wansezereye kare buriya numvaga nakomeza nkabaganiriza. Kandi urishyano ubwo umutuganira zimwe biki. Ariko byatumye mugera n'ibihe byiza kuba nagiye. Yigusha siko nari mukumbe. Nari mukumbe cyane ntabwo undi kubaye mwiza cyane. Yego ndi kumwe n'umukunzi ubu ngubu ndi kumvamo nuko agihari ari muri iki. Ha! Uracyari feeling urukundo bayamwe mufitanye buri kimwe. Yigusha. Shamumva ko nanjye nawazanye na Fiona tugiye kugusezera dusanga mwari mu cyumba. Ukivuga Fiona. Hari ibintu yanganirije. Maybe nawe yabikuganirije. Nibyo yaraje kumbwira aho. None se wamufashe iki? Yarangiye nyine nemeye deal. Mani radio ndi so yikore. Ko nubundi nta boyfriend ufite urasama. Nko mujamara baye ari fresh ntari binyamara nawe mwahita mwikomereza nyine. Fiona, amakuru y'imisi. Meza. Meze neza. Cyane. Duherukana Miss ishize. Yego. Oh, sorry. Nabaye busy kubera akazi. Urabizi ntabwo byoroshye. Nabuze n'umwanya wo kuba naguhamagara. Ariko ni impamvu z'akazi. Bari meze neza. Yego meze neza ndashimira. By the way urasa neza. Ndabona bitandukanye n'ubushize. Yeah. Yarakoze. Baye mfite uruganda rw'amavuta. I promise and I swear niyo wajya kuri cover. Yeah. Mu bamamaza. Okay. Totally. Yarakoze. Natinze nashaka kukubaza akantu. Ushize urabizi twaganiriye and dufata umwanya kuba twatekereza ku byo twaganiriyeho. Sezeranye ko nzagaruka.
and yeah, ndakeka igihe kiragiye, umwanya warabonetse kuba wakwicara ugatekereza ku busabe bwanjye and okay. Aha, ndagira ngo mbwire ko ngiye boyfriend buriya hari umuhungu mfite ntekereza mu ntekerezo zanjye. Umunsi iri ntabwo ufite boyfriend then nubimbwira. Ibyo ni birashoboka. Ntabwo biraba confirmed. Ariko mu minsi wanaga boyfriend. Mu minsi mike rwose. Ntabwo wabimenya ibyo byihorere. Nzamukubwira. Niba confirmed nzaza mukwereka. Kandi usigaye ufite amabanga nazi. Oya, urumva nagira ibaga kuri wowe ntabwo bishoboka. Toni wanjye ibintu byose agomba kuba bizi. Kandi wanze kumbwira mbwira umushiri wawe n'indire ni waye yamize ati. Oya ntabwo bamenya ahubwo iriya deal nemeye kuyikina nyine nkazabimufashamo. Ahubwo yasanga ikintu ngo akaba ariho nawe tugira ugutyo gagukukana. Kuko birambangamira kubura udafite na boyfriend basi ugira n'ubeshya. Oya humura ndimo ndamusha sinakubwiye ko ari umuhungu umva ubu ni ngiye ba nyine muhungu nzi uzi gutanga care nyine nzi buri kimwe cye aho kugenda ngo from nowhere uzamubona utamushatse nyine. None se ugira ngo umuhungu yakwereka characters mutavuganye cyangwa mutajye nyine mutabye. Nakubwiye ko ari negereje yewe nzakubwira buretse mu minsi mike yabizadatuma. Mutegereje ariko muri Amerika. Nawe bibigira gutyo. Kandi ujye uri kuntera amatsiko. Ari kugira amatsiko yawe no guhera kera kutidahinduka. Erega njye mba nakubwiye byose. Can you imagine zinga boyfriend wanjye ariko wowe wanze kumubwira. Oya nuko ngiye bitaba confirmed. Igihe kinini cyo kubitekerezaho. Gusa nyine njye mwanzuro nafashe nanze ko nyine twabanza tukaba inshuti. Kuko kanya ntabwo ntuzi neza. Nkamenya uko imico yawe, nkamenya nyine buri muntu kimwe muri magambo make nka kwiga. Ukajya umamagara, nanjye nkaguhamagara se. Nyine twabanza tukaba inshuti, ukaza no kunsura nta kibazo. Oh, that's fine. Cyiza cyane. Nanjye nkunda inshuti. Yeah. And inshuti ndabwemeye. Inshuti buzakomeza. Gusa ngira ikintu mwisabira. Uzi ko tugiye kuba inshuti nemere kuguhamagara. Nafite ahantu ngiye kujya twajyana if you don't mind. Nagutumiraho dusangire. Nta kintu bitwaye. Thank you. Basi sarabizi. Umuhungu se? Oya wimumbaza byinshi nawe. Wikomeza kugenda ndumva ubwo ndi kumukundisha cyane. Uri gutuma mwibuka mane yanjye agasezi kiwe kunemeza. Muranaziranye bihagije. Turaziranye biri aho ngaho gusa nyine ndamukunda pe. Ndumva bitoroshye dushaka icyo kurya nyine. Waramutse neza ariko ndabona umva ese unabwo wanceramo muri make kono nijoro byagenze. Ishuri byarishon. Nukuri biragaragara ibyishimo none uri kwisetsa buri kanya. Naruhutse byaje. Nukuri waruhutse pe. Hari ibintu tuba tubura. Yes. Uri yose ninde kandi? Ni umuntu batuzanye tu. Okay. Biteze. Ese turavuga n'uhagaze icara tuvugana. Uyu ni umukozi batuzaniye. Suzi ko ntabwo dufite. Twakira turabana. Byiza ko nanje nahejeje kwatuna nyine. Suko nahejeje. Hanyuma sinzi. Nanje ntabwo nari ndamuzi. Ntabwo wari umuzi. Icyo gihe mbere ndamubonye. Yararyamye yarakimuwe. Harya tuzobanaga. Ya tubana. Ibitonde. Nitwarimo. Bajya kuncira amazi yo gukaraba se. Nusuzugura dushyiraho utuntu two kurya saa sita nawe uri umuntu mukora. Ntabwo ara. Ndabategurira udukino. Akazi ko twose ubu tuntu na nyine nawe tugiye. Utuntu tworoheje nta kibazo. Murakoze. N'umwana mwiza. Inshuti ndabwemeye. Kandi I promise you yuko nzitwara neza. Tugerageze turebe tumenyane tugiye kure nyine. Anytime.
igihe cyose wumva ushaka kumbaza ikibazo ari ikibazo ushaka kumbaza nta kibazo wemerewe kumbaza. nzajya mpamagara nyine nkubaze icyo nshaka kubaza, nshaka kubanza nkakwiga nkakumenya kandi ibindi nyine bizagenda biza gake gake. Nta kibazo nabishaka twatangira aka kanya. Hari ibyo ushaka kumenya kuri njye watangira ukambaza? Ntabwo twatangira nonaha kuko ntabwo niteguye nyine kubaza. Kubera iki? Nese nakubona akanya nkahita nkubaza ntanatekereje ibyo ngiye kubaza. Safiana, thank you. Nuko umpaye opportunity yo kuba twaba inshuti. Ndagusezeranya yuko utazigira wicuza umwanya wawe wampaye. Nanjye mbonye nari biryo. Shara uriya mukozi mbonye ari umwana mwiza ashaka yitonda. Ni wa mama watumye wamukuzaniye. Nabwiraga ngo namuzane nyine yamamagaye. Usibye ko na Sheri yari yambwiye ngo araduhamagarira undi. Deni uyu nguyu yayisaza shenda mbwa ndashaka ababyore. Turaba dufite uyu nguyu ndabona nanika twara. Nari bigera mu nyeto. Nabonye nitonda. Yigo sham. Nta kibazo cyo pe. Wowe se kandi kuje hari. Arizanye y'amazi. Ariko si ni bikibanyarwa. Twagutumye amazi yo koga nagarayo kunywa. Nyamushyiriza amazi yo koga Sheri nagarayo koga. N'amazi ashyuje nagarayo kunywa. Ariko uyu mukozi none ni igitangaza. Ariko none twiboneye kaje. Tuzajya tumubwira ngo njya guhahino ryazane. Atari inyama cyangwa karoti. Ariko uko mana noneho umva ko navugaga ngo nakana keza. Kabaya kana keza kurusha. Azajya dusetsa tuzajya twirugana turi kwisekera nta kindi. Barazanye y'amazi. Nanjye ubwo nari nibajije ukuntu yazanye ikirahure. Ababyeyi binangaje kudusigaye wogera muri grass. Ahubwo se Sheri kanyange ko banunganya mu cyumba nawe ugenda ahubwo ugenda bamaze yagiye gushyuha nanjye reka ngende kugera.